Abakobwa bakita gute? Zana hano, zana, zana iyo Nzana mpapuro. ibiki? Si Ayo, mwavuze utangiye kwigira nkaho ari iyawe. Zana hano. Si mwavuze ko Njya muzajya ku cyaro. munyigisha? Zana hano. Hoya. Nzajya Oya. kwigisha ibiki? Hoya. Bute bute? Damase. Damascene, ibikizanishwa hano? Umva. Ayo, Si wavuze ko muzajya munyigisha? Reba Ariko aho ngaho, zanishwa hano. Ari, manuka, manuka ugende, genda, byuka, byuka ugende. Naho ndi. Byuka byuka ugende, uryame hariya. Si bavuze ko nzara aha nzajya ndyama? Uryama hehe? Manuka genda, genda. Puh, kanyanduriza n'uburiri. Mana we, mugongo wanjye, mugongo wanjye, mana yanjye, mugongo wanjye. Yego ko mana, muko uri mu biki kuri gusakuza? Ndavuze uri mu biki? Wabaye iki? Nsunitse ku buriri. Ziba, ziba, ziba ayo hano ujya kujya, nta soni ufite? Yagusunitse ku buriri. Wari uzi kuri bugume kuri ubu buriri? Bagwaye lifuti y'amasaha 2, ugize ngo ni ukugumayo. Ziba, ziba, umusaza araryamye, reka gusakuza. Uzi ko ari nijoro? Ndavuze ziba, ziba vuba kandi simve hano ukomeze usakuza. Uri kunyumva neza? Nanjye namubwira ndeke Enda. urusaku mo hano. Ipfubike n'icyo gitenge vuba. Wase nta myenda ufite ishaje nyine itakigukwira, kugira ngo nyihe Butera simugurire indi myenda, kubera musaza yavuze ngo mugurire imyenda ngo azaza yambara hano mu rugo, ngo nawe ase neza. Ntayo ufite ra? Ehe, imyenda gusa ndayifite myinshi cyane. Imana ishimwe. Ahubwo n'inkweto nazo nazimuha. Nk'ahubwo ni nazo azaza ajyana ku ishuri aho ibintu birakemutse. We uzi amafaranga nagavuye 300, amadolari 300. Nawe 300? Uranzi nyine iyo nshaka kugavura uko mbigenza. Sawa, wayagavuye kabisa. Umva, none sinakubigenza gute? Ahubwo iyo myenda ufite iramfashije, izatuma nyine aba ariyo azaza yambara hano, n'izo nkweto aba ariyo azaza ajyana ku ishuri. Ewa kabisa. Kuko sinagura izindi. Biruzuye cyane cyane. Ewe, Imana ishimwe. Ahubwo wanyweye icyayi se? Wapi, ntabwo nari nakinywa. Fabrice, Fabri! Présent. Zana icyo cyayi hano abantu banywa icyayi. Ntabwo urarangiza kugiteka? Nishamaliza. Zana rero, gira vuba. Uwase. Kwa kutengeneza? Yeah. Kabaye keza. Usanzwe ari mwiza. Nsanzwe ndi mwiza. Cyangwa umwitiranyije na Butera? Eh, Butera. Yego. Gira vuba, kuri kwikurura ugira buhoro buhoro. Eh? Gira vuba. Vuba. Nturi kumva ibyo ndi kukubwira? Muzasubira ku ishuri ryari wase? Ehe, ni vuba hano. We, nangiye kumva nyine mpangayitse kubera ibyo bintu by'amashuri umaze kunzonza pe. Butera nawe azagenda ku masomo. Ngo yego da, ngo nawe Ariko azajya nawe kwiga. Fabrice, urinjajwa. Butera. Ngo nawe azajya kwiga. Na mimi ndakuwa naenda ku masomo. Nawe genda, amashuri warayarangije, urateka bikamera neza. Hari ayandi ukeneye? Yeah. Ndashaka nibe mu musicien, mu star. Imiziki? Mu biki? Azaza aririmbira Butera, we mwihorere. Ni kabisa, ni nabo bakwiranye. Ayiwe, isi irarema. Eh. Ah, bon appétit. Ese washizemo isukari? Yeah, naishizemo. Washizemo n'amata? Ah, kila mtu ataenda mujitilie tu. Si. Ko nta cyuma ndeba aho ngaho, iyo migati turayishyiramo gute amagi? Eh? Zana icyuma. Ikyuma. Ariko se wowe wumvira hehe koko? Wumva kangahe? Zana icyuma. Kisu? Yego. Nawe si unasema kisu. Kyuma, kyuma, kyuma. Oya. Ese wowe uri mu biki? Ntugomba no gufata. Nta n'isoni ufite wowe. Nonese ntabwo turi busangire? Dusanzwe dusangira. Dusanzwe dusangira. Nta nubwo akeneye no kwicara hariya. Wagira ngo hari umuntu wamubwiye ngo naze yicara. Tegereze umuntu uri ujye ukuvugira ko akiryamye. Ubundi se azashobora kwiga hamwe wigara ko twamuhaye ubwenge atagira? Sha, sinzi kabisa, bazamwirukana mu minsi 2. Hari akaze. Mu mibare. Abantu bo mu cyaro bazi imibare. Ndumva ikigo cyanyu ari danger da. Cyane. Chéri, urabyutse? Mwaramutse. Ako se bute kutari kunywa icyayi? Wowe bite? Igihe naguhereye kunywa icyayi, waje ukanywa icyayi? Ari guteta. Ugiye kunywa icyayi, mama? Gira vuba, kiri guhora. Butera bite? Wigunze. Nuko mbyutse. Ntabwo wigunze, nabyutse nonaha erega. Niba utese burimo. Rega izina rirakurikira. Chéri, ndabizi ko udakunda kunywa icyayi cyo mu gitondo. Cyarananiye. N'umugati ntabwo ukunda, sinzi no kuntu noneho ushunnyeho. Kubera ko urantamitse. Ibaze nawe ukunda guteta. Nawe se mbigenze gute? Ni famille yanyu. Bose ni bamwe. Nabutera ari wowe ari butera muri bamwe. Bamwe kabisa. None se tubigenze gute? Ariko batureze. Muryoherwe. Namwe. Butera, uryoherwe nawe. Urakoze. Butera, urumva bimeze neza? Namire gahoro bitamuniga ahubwo. Ariko se Butera, ko gisa gute? Butera. Byagenze gute? Ntegereje nyine ko turangiza kunywa icyayi nkamujyana muri salon. Kandi naguhaye amafaranga urambwira ngo mugiye kujya kuri Nabanjije kujya kugura ibyo by'ishuri. No kujya gusukwa ni rendez-vous. Nawe ntabyo azi. salon. Njyewe ndumiwe kabisa. Nyine tugiye kurangiza kunywa icyayi tuhite tugenda. Ndabyutse nzi uko ngasanga mushiki wanjye ameze neza. Ariko se wariye buhoro, birakuniga. Mureke yirire sha, yirire. Ese ni ukumurya iwanyu? Eh? Biramuniga ntatarya. Reka twebwe twamenyereye mama yari afite ibiryo, buri kintu cyose twararyaga kabisa ugahaga. Uyu ni umugati, ntabwo ari akakubwira gira uko ikijumba. ushaka. Ntabwo ari ikijumba, kirakuniga. Oya, warakabije. Arakabije. Rebera Ariko se- amatama ahise abyibuha mu Wasi. minota 2. Urumva koko nawe? Irire mama. Irire. Ego mana, ukagira ngo ari kwimuka. Chéri, Turajya. chéri, Eh, chéri. Karame. Ariko se waretse umwana akirira koko? Nyine ndi kumubwira gusa bitamuniga, nanjye ntabwo ndi kumubwira mu nzira mbi. Ntabwo yamuniga rwose. Amenyereye ibijumba bya mu gitondo bidashyuhije. Uzi ukuntu ikijumba kiryoha? Nanjye ndagikumbuye ahubwo. Yari kuba ari ikijumba ubu ngubu, yari kuba ndimo kugihekenya. Mwari kumirwa mwese. Ariko ibyayi yewe si ibyayi. Imyaka namaze mu cyaro. Gira urangize ukure bino bintu hano, ubasigira uhaguruka ujye mu makaye. Aka ni akazi ka Fabrice nawe. None se ntiwamufasha? Ese ibyo urimo ni ibiki? Ese ukarira nkeya mu cyayi, sinzi nimba ari ukubera iki, ubuki ntabwo buri gufata. Mumenyereye iwanyu kunywa isukari, ntabwo uzi ko itera diyabete? Umva, terura bino bintu ubijyane hirya iriya mu gikoni. Fabrice! Utari kunyumva? Fabrice! Unyumvire noneho, ndatuma. Ngwino hano. Chéri, uri kunyumvira? Uri kunyumvira, Butera? None se ako si akazi Ntabwo ajya atumwa, ntabwo ajya yemera ko mutuma njyewe. Kuki se atabiterura nubwo ari akazi ka Fabrice, akabiterura akabijyana mu gikoni? Aracyarimo kurya, banza Ako ureke. kari mu biki? Aracyari kurya. Dore n'amata ukuntu ari kuyanywa. Aya mata yo mu mujyi ariko araryoshye. Ariko se waretse ubuturage? Abaturage. Chéri, kuki mwamureze gutya koko? Niwe bucyura iwacu. Nubwo ari bucura, ni ukuvuga ko agomba gukora ibintu bidashobotse, bidafite umwanzuro? Njyewe sindabona ibintu bibi yakoze, ariko harimo kurya neza iki, buri kintu cyose ubuziye abana bo mu cyaro. Yari kuba ari ibijumba, ameza yose yari kuba yuzuye buri kintu cyose. Umwana arya, akarya ikijumba, akarya ikijumba, ukumva kabisa. Ngiye kurangiza. Ese n'amashuri azayashobora? Amashuri? Ku ishuri ko batanga? Fabrice! Iyo umwana ariye mu rugo, ku mashuri nta kibazo. Ku ishuri ntabwo. Kubera aba yahaze mu rugo, akagenda ku mashuri afite ubwenge bwose. Kubera ntabwo warya mu nda hameze nabi sha. Ajya gutya agiye ku ishuri koko? Yatiyirira ma, kandi uzajya uba uwa mbere ku ishuri. No mu cyaro nabo uwa mbere. Nibyo. Narye kabisa. Mama nakubona kabisa azasange umwana yarahindutse, ameze neza. Kandi niba kujyana kuri salo, uvuge ibyo ushaka niba ukorera, sibyo? Ndakumvise. No kuvuga n'ibiryo. Fabrice! No kuruka, uraza kuruka. Fata n'ikindi. Uyu munsi uruzuye. Ntacyo uri bunywe? Ntacyo. Kutanywa icyayi? Njyewe ibyayi ntabwo njya mbikunda. Subize se ko yari kuba ari cya kijumba cya mama, nari kuba ndimo kukirya bya hatari. Wenyine urabizi ukuntu mama yatekaga ibiryo mama yatetse ukuntu Cyakoze uzi kwangiza ibintu wa mukobwa we. Arangiriza, chéri. Chéri, mbwira, nta hantu uraza kuhagenda asangahe? Ndagenda mu kigoroba. Nagize ngo ugiye kujyayo none. Kubera ko wa muntu namuhamagaye, aza kumbwira ko bitagishobotse. Nze kucaho mu kigoroba, ndebe nimba hari ikintu ari buhindureho. Nta kibazo. Wowe urabyumva gute? Damase, uno munsi ntabwo ujya ukora? Ah, ntabwo nakoze, nafashe, ndi mu kiruhuko. Uwase, haguruka umfashe umpamagarire. Fabrice! Kuko uno mukobwa ndi kumutuma ntahaguruke. Gira vuba. Ntabwo ararangiza kurya. Gira vuba. Chéri. Karame. Za mfunguzo z'imodoka ziri he? Banza ziri hariya ku meza muri ya saro yindi. Hari impapuro zanjye nshaka kuzuza zo ku kazi, ngiye kuzuzuza. Nta kibazo, ugenda uzirebe. Gutera uryoherewe mama. Nakoze. Sibyo chéri, ndaje. Sawa, nta kibazo. Rero ntabwo hari. Uwase, Uwase, vayo hano. Faburi, kararya wagira ngo kicariye, cyangwa wicariye toilette. Nta soni ufite? Dore n'amatama, kugira ngo kuva uvuka nibwo bwa mbere wari unyweye icyayi cy'amata. Nta n'isoni ufite? Jyana bino bintu hirya, jyana hirya, nushaka ubimene. Ahe, karanywa wagira ngo kicare umwobo wo muri toilette. Jyana hirya. Abaduteza isoni gusa, nta kindi. Yabonye musaza we aricaye aranyweye, kibarishwa utugambo twinshi cyane, nta n'isoni afite. Jyana hirya, ubundi umuhamagarire Fabrice nawe enda. Ndaje. Ubwo ari mu tuziki. Ese amashuri uzayashobora wowe, ku buryo wagira ngo baragutumye? Kandi wowe uzanzanira ibibazo iyo ubonye musaza wawe, ibintu wikoresha wowe wa mukobwa we. Wowe uzanzanira ishyano, uzanzanira ishyano muri iyi nzu wowe. Kandi simbikunda ibintu ujya wikora abandi. Iyo ubonye musaza waze hano, ugomba guhaguruka ukajya ahantu Fabrice ari, cyangwa ugira ngo Fabrice we ntabwo ajya arya. Nta soni, wowe uricara hano gusa ukarya, wagira ngo wicariye umwobo, nta n'isoni ufite. Haguruka aho ngaho vuba. Ingeso mbi gusa. Haguruka, genda mu gikoni, gira vuba, haguruka, genda. Uwase, uzi ukuntu nakunze final ya Miss Rwanda 2018? Oh, nanjye narayikunze ariko si cyane. Umva, reka tuyirebe. Uno mukobwa yaranshimishije byataye. Because the consequences of global warming and climate change. Ibi muri kureba twabibonye wa munsi, atari njyewe sinumvishe muri kubireba. Wabibonye he? Umva, ako se mwagiye mureka usanze ndi kureba bino, ubikuyemo kandi ari byo nkunda njyewe. Mwaretse umwana akirebera ko umunsi ari umunsi we w'amavuko. Ako se nawe wajya ureka gushyigikira amafuti. Uno munsi ni Mumureke yishimye. Aho se twebwe twabirebaga ntabwo turi abantu? On the floor. To the left, Pastor P, to the right. respect, man. You're the baddest. Everything you do to me, you drive me crazy. Aho se wazanye nkareba ibyo nari. You're so perfect. Let me tell you something, baby, flex. Baby, dance. Life is too short, relax. Give me a kiss now. Mvane Miami, ujyane Mombasa. Mvane Mombasa, dutahe Kigali, mama yo. When you turn around, you turn me on, girl. The way you whine and charm my roll. When you turn around, you turn me on, girl. The way you whine and charm my roll. Drop body on the floor. To the left, to the right. Give me a kiss now. Go down low. When you go down low, I like it. Go down low. When you go down low, don't you hurt your mate? Ni wowe wenyine honey. When you leave me alone, you're stuck in my head. Take it to my jacuzzi, give it to you till you lose it. You're my holly, holly, babe. Tell me when you're ready. At the top, on the floor, to the left, to the right. Mvane Miami, ujyane Mombasa. Mvane Mombasa, dutahe Kigali, mama yo. When you turn around, you turn me on, girl. The way you whine and charm my roll. When you turn around, you turn me on, girl. The way you whine and charm my roll. At the top, on the floor, to the left, to the right. Give me a kiss now. At the top, on the floor. Ndarushye, Mana we. Butera, Butera! Karame. Ngwino hano. Ni byiza. Makuru? Ni meza. Ubu ndagiye, ngiye muri Dubai mu misiyo y'akazi. Uzagaruka ryari? Sindamenya. Ariko wihangane ku mashuri, byose by'amashuri twaramaze kubirangiza, byo kwandika byose barakwanditse, sibyo? Uzajya wihangane, amadevuwari uyakore, ntuzajye ukererwa. Ariko se iyi niyo myenda baguriye koko? Niyo umugore wawe yanguriye ibi ngibi, nibyo yanzaniye ngo yabiguze, ngo kandi yabiguze bihenze. Ku mafaranga namuhaye? Kandi Iyi ntabwo niyo myenda? binangwiriye do. Ibi Mama yanjye. Ni binini kuri njye. Hanyuma imisatsi? Imisatsi se yagize ngo yanjyanye no muri salo. Ni iki ingofero yabwiye inshuti ye ngo mbe nambaye uko ukiri hano. Rero sinzi ukuntu ugiye, nimba ndi bume hano. Mbega! Nanjye Mbega! ndi Chérie! kukubaza gusa. Chérie! Sinzi nimba ari ko abantu bajya ku mashuri. Vayo, vayo, ngwino hano. Ibi ntabwo ari ibintu koko, byose sinshobora kubyihanganira. Chérie, vayo, vayo, vayo. Karame. Ariko se wowe, amafaranga yanjye natanze yose yose kabisa, amafaranga naguhaye, reba ibintu waguriye umwana nawe koko. Ibi bintu reba, reba imyenda yambaye, reba. Ako se? Reba. Chérie, niwe wenyine wagiye kubyitorera. Nose nari kumugenza gute? Nari kumubuza ibyo ashaka? Kandi ambwiye ko ari wowe wamureba. Ntabwo ari njyewe. N'iki ngiki, iki ngiki. Niwe Iyo wenyine. misatsi nakubwiye umukorere. Chérie, niwe wenyine wabishatse, ngo ntabwo ashaka gukuramo bino bintu asutse, ngo yarabyishimiye ibyo uwase yamusutse, ngo akunze iyo ngofero, ngo nyimugurire. Oya, ibi ntabwo Niwe ari wenyine wayisabye. Ntabwo ari wenyine wabifashe. Genda aho ngaho no guteranya. Njye narakubwiye ngo uzazana Umva. ibishyano. Turangirize aho ngaho, sibyo? Tuzabivugana ngarutse. Umfasha gutya, akira aya mafaranga. Ni amafaranga nari nateguye yo kurya mu nzira. Ugenda ujye muri salo, sibyo? Ujye mu iduka ugure imyenda ushaka igukwiriye neza. Ntabwo ushaka kubona ibi ngibi, sibyo? Ujye muri salo bagusuke ibyo ushaka byose. Sawa sawa, ubwo tuzabonana, sibyo? Sawa, bye. Chérie, bye. Kurakaye? Ntabwo ndakaye. Sawa sawa, musigare amahoro. Urugendo rwiza. Butera, Butera, ngwino hano vuba, tebuka. Wowe narakujya uzamurira ishyano muri iyi nzu. Pfukama hano, pfukama, pfukama. Nta soni ufite wowe? Pfukama neza. Ntabwo nakubwiye ngo wicare. Wowe narakujya uzamurira ishyano muri iyi nzu. Urashaka kunteranya n'umugabo wanjye? Ni biriya wagiye kuvuga ni ibiki? Ni ibiki wagiye kumubwira? Nta kintu navuze. Nta kintu wavuze? Cyangwa se sinakumvaga? Nta soni ufite wowe? Urashaka kunteranya n'umugabo wanjye? Uzi ahantu twahuriye? Zana ahubwo ya mafaranga hano. Nta n'isoni ufite. Urafata regura narabika. Nta n'isoni ufite wowe? Mwagiye mukora ibyo muzi, kuza kunteranya gusa.